bakunda ububyutse ugahumira ku nkuru nkizi ni nkuru rwose zisekeje ndetse nizibabaje ku munsi w'ejo nibwo umuturage yigiriye inama yo kubaza uwiyamamariza ku mwanya wa perezida birumvikana ubwo ni Habineza yamubaje ikibazo gikomeye kigira uti ese ko rutubwira ngo nitugutora uzagira ibyo uhindura ku gihugu cy'u Rwanda ukatwizeza uburezi uburezi uzongeramo iki kidahari ese ko abana bacu basigaye bajya ku mashuri ndetse umutekano tukajyama tugasinzira buri kimwe cyose kikaba kiri mu Rwanda kandi nta na kimwe twigeze tumusaba ese n'icyo uzaza ugahindura ku gihugu cy'u Rwanda birumvikana yasaga nk'umubaza ati niki mu by'ukuri twagutorera watweretse nta na kimwe birumvikana anga yaramaze kumushyira mu myata ubwo wese wibaza igisubizo uyu muturage yahawe ni igisubizo gikomeye cyane ndetse nanone ariko kidafite aho gihuriye nibyo yabajije gusa nanone turaba tugaruka gato yaturamburira hamwe izi page z'amakuru M23 n'undi yamaze kuba yafata intwaro nyinshi cyane muri ditwari ya Masisi mu gace ka Maoko ahari kubera intambara ndetse no muri kara gace k'abayisibaniro ry'intambara birumvikana M23 ku munsi wejo yakoze agashya yakoze agatendo ku butaka bwa Kongo ibyo nabyo ni mukanya gatoya ubu ni ngakurambura izi page z'amakuru ese wamenye ko mu mugi wa Goma ku munsi wejagana ku mugoroba saa 12 hapfiriye umuturage uvuga ikinyarwanda w'umupasteri ku butaka bwa Kongo yapfuye arashwe mu mutwe kandi arasuye ku karubanda ubwo bamusangaga mu rusengero rwe rwose bamusura hanze bashaka kabapfukamira ubu ndakwabwira kazapfukamira Imana yonyine kama Viata yakoresha yapfukamira ku bantu ndetse kibyo amushinzana na hamwe bihuriye nibyo bamuvugaho bityo rero umusirikare na mikino arasisasa mu mutwe ahita asiga ubuzima gusa ni byinshi yaramaze kubabwira mukanya gato yatugaruka kuri ayo makuru gusaba akantu gatoya n'ubundi ngukore subscribe kuri channel niba uri mushyashya akaba ari ubwa mbere ugiye kubana natwe wahisemo neza kora subscribe aho ngakamenya tukumutuko iburyo bwawe ahanditse subscribe cyangwa se sub bitewe n'ururimi urimo ubundi tujye turusha kugenda tubana gatanu ku kandi mu nkuru n'ibiganiro tugenda tukugizanga kuri Songa Empire ikitekerezo kiza rero waba uduherezaho ngaho bitewe n'uruhande uhagazeho kuri aba barwanyi barimo bararwana M23 ndetse n'igisirikare cya Wazalendo harano ubundi muri ditwari ya Masisi mu gace ka Maoko ese ni iki cyo watanga iyo gitekerezo harano ubundi mu bwa Kanyabayonga intambara amazi kuba yaba intambara ku gisirikare cya FRDC ndetse n'aba barwanyi uyu mutwe M23 utibagiye ingabo za SADC ndetse n'igisirikare cy'u Burundi biri muri rwa butaka ndetse ariko M23 gakomeza kugenda ibereka ko ibyo byose n'ubundi basa nkaho babiciyemo kera kuna gisirikare gihambaye kurusha M23 ibyo byose wari wabimenye ni umwanya rero mwiza kugira ngo ugize aya makuru ni byinshi biri kuvugwa cyane ko nara mu baturanye rwose birumvikana ubwo ni mu Burundi nubwo ari kumvikana intambara itoroshye cyane gusa n'ubundi bari gukora uko bashoboye ngo barebe ko n'ubundi bahora n'igihugu cy'u Rwanda bakaganira ku bibazo bihari cyane kubugarijwe n'ikibazo cy'ubukungu kuri buri butaka urubyiruko rwo muri kiriya gihugu rurimo ruraka Evariste Ndayishimiye igihugu cy'u Burundi ko yava ku buyobozi ubundi akegura karibwa amahoro azagaruka muri iki gihugu ndetse ibintu byose bikaba byagenda neza gusa nari n'ubu ntabwo aratangaza igisubizo cy'uyu muperezida azasubiza gusa birumvikana ni ikibazo mu Burundi rero nk'uko ibintu bihagaze bo barifuza kwihurira na nyakuwa Paul Kagame cyamani wacu nyuma y'amatora ubundi ibibazo by'u Burundi n'u Rwanda bigakemuka birumvikana ubwo n'ubundi ikibazo cyakomeje kuba ikibazo mu gihugu cy'u Burundi reka nawe tuhave rero twigarukira ra muri Kenya mwese murabizi ko imyigaragambyo ifasha hafa amezi abiri William Ruto adasohoka mu nzu ye imyigaragambyo yafashe igihe kinini cyane ko n'ubundi abapfiriye ari benshi cyane kuko bagiye gukora imibare y'abantu bamaze kwitaba Imana muri Kenya bagasanga abaguye muri imyigaragambyo batari hasi y'1,500 bose birumvikana imyigaragambyo ibaye amezi abiri yatwaye abantu benshi cyane cyane ko abari mu bitaro nabo basaga 5,000 bose abo ni abarwaye kubwo kwigararambya kuri uyu muperezida w'iki gihugu gusa mu myanzuro yafashwe ku munsi w'ejo William Ruto na mikino na guteguza abaministri yahise ababwira ni mwese muvuye ku buyobozi ahita abeguza byihuse cyane mu baturage n'ibyishimo byinshi batera akaruru bavuga ati bravo perezida wacu rwose na Fabie tukoze neza kandi igikorwa ukoze kuri ubu ngubu noneho twajyama tugasinzira twe turambiwe inkeke z'aba bayobozi ngo ibibazo by'imisoro ngo mwarabyurije ese mwumvaga twabaho gute abapfuye n'ibitambo byacu
kandi nabo muzagira icyo mukoraho mugira icyo murebera umujyango wabo kuko bapfuye bazize ukuri. Bityo rero nyakubahwa William Ruto mu gihugu cya Kenya yese avuga ko rwose ibyo ngibyo ari buze kubigenzura ni nyuma yuko nubundi abasirikare bamaze kunanirwa uje umuturaga arakomeye ku butaka bwari bwo bwose yabahagazeho. Reka rero twigarukire muri Kongo cyane kare tugiye kwibanda yinkuru akomeje kugenda irabakasa mutwe iyi umupasiteri abariho twihera ndetse ahandi hose turaza kugenda tugaruka ho gatanu kandi guko nabigusezeranyije twageze muri ya minota 20 y'amakuru. Byatangiye bite umuturage rero mu mugi agoma ku munsi wejo ubw'igisirikare cya M23 cyamaraga kurasa barwanyi ba FRDC birumvikana ni mu mugi wa Kanyabayonga kuko ku munsi wejo M23 yagabwiyo igitero gikomeye cyane n'abarwanyi ba Wazalendo ndetse n'abarwanyi ba FRDC ingabo za Sadeke utazibagiwe ndetse n'u Burundi nyuma yuko n'ubundi bari bamaze kuba bakanga amasezerano Leta ya Amerika yabashe kuba yakaka iki gihugu ndetse n'abarwanyi uwe mutwe wa 23 kumara ibyumweru 2 na sasa rivuga muri Kongo biki gisirikare cya FRDC kikaza kurenga kuri aya masezerano nubwo cyashinjije igisirikare cya M23 ko aribo barenze kuri aya masezerano gusa n'ubundi gisobanuro cyo ni kimwe cyonyine ese ko M23 yafashe uyu mugi wa Kanyabayonga bajyaga hehe kandi ari himirwano yabiraga birumvikana ni cya gisobanuro cya M23 n'ukwirwanaho bindi byose no kubashingiriza ubusa nkuko babitangaje bavuga ni ati nundi munsi ikintu cyose kizaba cyo tuzakora no kwirwana kandi na mahoro twigeze twangiriza. Birumvikana ko Leta ya Amerika ari yavuze ko ikizaba ndetse nuzangiriza aya masezerano ko azahanwa gusana n'ubu ngubu nagihano biratangwa kuri iki gisirikare cya Kongo FRDC. Birumvikana ni byinshi byavuzwe gusa ku munsi weje nyuma ko nubundi amari yatagi goma bavuga ko abasirikare babo bamaze gushira ku butaka bwa Kongo bigira inama ikomeye cyane bahita bavuganira ka tujye kureba uriya batubwiye akakora n'uyu mutwe wa 23 atubwire byinshi. Birumvikana yari umuturage uvuga ikinyarwanda w'umupasiteri kuri bra butaka n'abakiyagira batangiye kumuhotera gusa yababwiye amagambo akomeye ati niba naravukiye kuri ubu butaka ngaba ngishinzwa ko ndi umunyarwanda kandi naravukiye kuri ubu butaka mwibuko ko iyo umwana avukiye mu kirere cy'Amerika aba umunyamerika ese twe twavukiye kuri ubu butaka kuki mutwite ibicibwa kuri ubu butaka ndacyari umunyarwanda yego mu maraso cyane ko nakavukire zanjye ari mu Rwanda ariko ni mwaka nanoteje niba koko mfite icyaha mwaka mfunze mukareka kunotereza mu baturage banjye. Icyo bashakaga ni kimwe nuko yemera ko akora n'abarwanyi uwe mutwe wa 23. Birumvikana marira yari menshi ku basirikare ba Kongo nyuma yaho ngaho nibwo umuturage yavuze ni nzapfukamira Imana yanjye musanze mu rusengero ndimo ndasenga niba ariyo mahitamo y'Imana nkaba ndi bugendere mu biganza byanyu muri mwe rwose nitegeye kisasurira ibunce mu mutwe ubundi sindi bivuge ngo he cyangwa se ngo nemere ibyo mumbwira kuko sinakemera ikinyoma ko kiganza umutima wanjye wende ubu ngubu mpfuye naba mpfuye nk'umwere mukora ibyo mushaka ibyo mugamije. Abasirikare n'uburakari bw'iki cyane umwe muri bo ahitaraza isasu mu mutwe kuri uyu muturage ubundi abaturage barawuhafi bateza kaduruvayo ati ni muri budukire. Birumvikana ku muntu ufite imbunda ni wamukira mukurasa hejuru abaturage bashatse nk'abatuje gusa n'ubundi uwarashe uyu muturage mu mutwe yese atabwa muri yombi abaturage bavuga ko bakeneye ubutabera ati iki ni gisirikare nyabakigishobora kurasira umuturage muri karubanda. Ibyo rero nibyo bikomeje kugenda birashengura igisaka cya M23 kuri ubu bwicanye gusa benshi bavuga ikinyarwanda bavuze ko abatari abasirikare ba FRDC ari abasirikare ba FDLR kuko basigaye bakorana n'igisirikare cya Congo FRDC kuko murabyibuka ko ku munsi wejo aribwo hatangazwaga inkuru ko iki gisirikare cya M23 kimaze kuba cyarasana n'abarwanyi b'iki gisirikare cya Congo FRDC ndetse n'iki gisirikare cya FDLR kubera ko n'ubundi bose barwaniraga ku mugozi imwe hari n'ubundi mu mugi wa Kanyabayonga M23 kaza kubakora akantu nk'ako twakita agasirimbi yabarashe amasasu menshi cyane ubwo bageragezaga kwinjira muri uyu mugi. Bibutsa ko uyu mugi ukungaye ku mabuye akomeye cyane y'agaciro harimo nka zahabu ndetse na kurota n'andi mabuye agiye atandukanye akaba ariyo mpamvu y'aka gace katagomba kuba karekurwa n'izi nyashyamba. Ibyo birumvikana ko bora bamaze kuba kumva ukingura mu mugi agoma yiriwe ku munsi wejo. Muri iki gitondo rero ibiri kuvugwa ni byinshi gusa n'ubundi reka twihere kuri ibingi byakomeje kugenda biraba akasa mutwe ku mbuga nkoranyambaga
hafi y'umugi wa Kanyabayonga nago byahereye aho ngaho ubwinyeshyamba z'uyu mutwa ya 23 zabwira gate izi nyeshyamba z'uyu mutwa wa Zarendo ati nundi munsi ntabwo tubakeneye kuri ubutaka ikindi nimukadushinze ibi binyoma kini kinyoma cyambaye ubusa kutubwira ko twabashotoye kandi rimwe mwadusanze angaha ibyo rero niba mwumva ko muzakomeza kudushinza ibyo ngibyo nubundi natwe ntituzarekera kubarasaho kubera ko nubundi ntabwo tugiye wanyu byavuye aho ngaho nubundi bari basirikare bari barakaye cyane mu mujinya mwinshi uburakari bwinshi bavuga ni nundi munsi tuzagaruka gusa mu masengesho yavuye aho ngaho wenda esayitira ko nubundi akubitirana n'umundi muri ditwari ya Masisi ukabasirikare bakubitiwe inzega ndetse n'ibarwanya b'umutwe wa 23 basenga gisengesho ryiruti mana nyagasani turakwinginze gura n'uyu mugabo ukeni Sultani Makenga rwose nibizongere kubaho aho tuzarwana hose kuko rwose araturusha birumvikana marira bo yaramaze kubataha ni harano umundi muri ditwari ya Masisi mu gace ka Maoko ibice byinshi byamaze kuba byemezwa neza ko ubungu biri gukontrolwa n'izi nyeshyamba za 23 zakubisa abasirikare bose baraho hafi muri ibyo bice ubundi izi nyeshyamba z'uyu mutwa wa 23 kuri ubu ngubu nibo bari kuyobora uduce tujye dutandukanye twara muri Masisi by'umwihari ku muri aka gace ka Maoko kamaze kuba kakemezwa neza ko abarwanyi b'uyu mutwa wa 23 aribo bari kugakontrolora kafatwiyemo ibitwaro bikomeye cyane ibitwaro by'imisire bikomeye cyane ibitwaro by'amakompra bikomeye cyane imbunda nini ndetse n'intoya ndetse n'igifaro kimwe byafashwe n'izi nyeshyamba z'uyu mutwe wa 23 birumvikana ku munsi w'ejo intambara zavuzwe ni nyinshi gusa abasirikare bapfuye ku munsi w'ejo ni beshe cyane inayo mpamvu M23 ubanza byibuze amasengesho y'abaturage asigagira ku mana kuko kuri ubu ngubu na rugamba na rumwe barimo baratsindwa aho bari gukubita hose bari kubabaza M23 ntikinishwa ni igisirikare cyemeje ko rwose kuri ubu butaka bazahavishwa ndetse n'amarira ndetse no kuba babuze ubuzima naho kubabwira ngo mugende ibyo bitagikora bateruye n'umwaro umwaka 2021 ntabwo bazongera kuzisubiza hasi usibye ko ubuzima bwabo buzashira kuri ubu butaka ibyo nibyo biri kuvugwa rero kuri abarwanyi ngo na gahunda n'imwe ihari yo gusubira inyuma kandi ibyo bakora byose ibyo babashinza byose bizarangira babatsinze kuko abana abasirikare biyemeje kurinda iki gihugu bityo rero umutekano w'umuturage nibyo bibanzeho cyane ntacyo batakora kugira ngo bareke umuturage yatekana yemwe nane cyo batatamba kugira ngo bareke byibuze umuturage yamagasinzira bakora uko bashoboye ibyo rero kuba barabyiyemeje ndetse bakabirahirira ku basirikare ba M23 kubabwira ngo musubire inyuma urwo n'urucabana bisanga uburi kurota ku manywa cyangwa se wikirigita ugaseka kuko nibyakigira bibaho ku butaka bwa Kongo mwese murabizi ko M23 mu byitangaza byose nta kintu cyerekerana ko izasubira inyuma yavuze ko mugiye bateruraga intwaro babasetse cyane ariko bujya bari baje kandi badafite gahunda yo kuba basubira inyuma ku butaka bwa Kongo kuko uko bashobora rero bakirwanaho ni bimwe mu bintu byaborohera kuri ubu ngubu nguko rero ibintu byiriho harano ubundi muri ditwari ya Masisi mu gace ka Moko inkuru zo ziriweyo zari nyinshi abasirikare bacyuwe ari mirambo inkomere ndetse bacyura amaganya mu mugi wa Goma abaturage bakimara kugera mu mugi wa Goma usibye amarira yatashye ubuzima bwabo ababuze abagabo ndetse n'ababuze abavandimwe barira cyane bavuga iti atubundi uyu musirikare ni mwene nde kuki ahora turiza bigeze ahangaha ati byakora byose n'ubundi aribwira ubusa tuzamurwanya kandi tuzamutsinda ayo ni amagambo y'abaturage kuri ubutaka ese koko birashoboka ko uyu murwanya azava kuri ubutaka n'ubutunzi buri kuri ubutaka nawe ubwawe wakugezayo ukaramukufasha ibyibuze nk'ikirombe kimwe ufite uragurishiriza ibuye ryawe niwava kuri ubutaka dore ko n'ubundi muri iyi minsi M23 bakomeje kuyishinza gukorana n'u Rwanda bityo kuba bayishinze gukorana n'u Rwanda Frex Antoine Gisekedi n'uburakari bwinshi kuba rero yarafashe amafaranga y'amamiliyoni ya Amerika akayohereza muri abasirikare ba FDLR akabasaba kuba bahindura izina ry'umutwe ndetse akabasaba ko n'ubundi bakomeza kugenda bahungabanya umutekano w'igihugu cy'u Rwanda ibyo ni bimwe mu bintu bivugwa n'abo barwanyi babyemera neza bavuga ko nanagiye na kimwe igihugu cy'u Rwanda kizagira amahoro aba barwanyi bari kuri ubutaka agusana none u Rwanda rwemeza ko nanone nta mutwe uzinjira mu Rwanda
w'iterabwoba ugamije ikibi umari misa imwe yonyine ukidegembya ku butaka bw'u Rwanda gusa ayo 23 yakane yivuye inyuma ibingibi leta ya Kongo ibashinza gukorana n'igihugu cy'u Rwanda kari umutwe yigenga ubwawo kuna gihugu na kimwe bashamikiyeho usibye ko Uganda nubwo babashinza ko gukorana n'uyu mutwe ayo 23 ubwabo nibahakana ubwo babyemera bivuye inyuma ndetse bababwira ati by'umukora byose n'urucabana reka tubemerere turebe icyo mukora ngo birumvikane bamaze kwa bavugani ikizaba kizabe ese kuki u Rwanda barushinza gukorana n'uyu mutwe ayo 23 kandi nyamara mu Geoffrey Santoane Gisekedi we yerura gakora n'uyu mutwe na OFDR kandi murabiza amano yakoze ko atemerewe kuba yakorana n'ikindi gihugu runaka ariko Frex Antoine Gisekedi akaba bikora no kubera iki ku birumvikana nyine u Rwanda bashaka kuba barufatira imyanzuro ariko nubundi ni handi u Rwanda nabwo rugi wabo kurufatira imyanzuro kose nubundi bagaragaza ko barengana uko nubundi ku munsi wejo ikinyamakuru dukesha makuru Rwanda Tribune cyanditse ko u Rwanda leta ya Kongo ishatse ishaka kurufatira imyanzuro birumvikana nandi izava usibye muri Amerika ni nayo mpamvu rero leta ya Kongo ishaka ko yafatira u Rwanda imyanzuro bityo ikegereza abasirikare hafi uyu mupaka wa Petite Barriere b'igisirikare cya Kongo ndetse na FDLR ngo nta kindi bagamije no guhungabanya umutekano w'u Rwanda gusa n'ubundi ni ukurota nabi gusa rero kuba barabakiye ibihano nubwo batasobanuye ibihano ibyari byo gusa kenshi bibanda ko amahanga ibyo afasha u Rwanda rwose byaba bihagaze u Rwanda rero rwamaze kuba rwavuga ni ubwo Kongo ishaka intambara twebwe twiteguye intambara ariko nanone ntabwo dushaka intambara muri aka karere bityo rero ubwo aho intambara izaturuka twe niyo tuzayisanga ubwo niba ari muri Kongo twiteguye kurwana nabo ubwo niba ari ikindi gihugu runaka kizifuza ko twisanga mu ntambara tuzarwana kugira ngo turebe ko twarwana ku baturage kuko ikibuga cyacu ari gitoya birumvikana ubwo tuzabasanga ku kibuga cyabo abashaka ko turwana nago dufite ikibuga cyo kurwaniramo cyangwa se gukiniramo match ahubwo ibibuga byanyu nibyo tuzakoresha tuza kuzimya umuriro mwatangije u Rwanda rero rwemeza ko igihe cyo cyose FDR cyangwa se n'ikindi gihugu runaka uko baterana uko babangana kose baba ari abasirikare ijana cyangwa se ibihumbi icumi ko batazagera mu Rwanda ngo bamaremo isaha imwe yonyine igisirikare cya RDF ngo kijyamye gisinziriye no muturagahuri ujye ujyamusinzire niwicura wiyongeze nguko twabibwiwe na nyakuba Paul Kagame chamani wacu mubwira ko gahunda yo gutora ni kuri 15 ubwo harabura iminsi ibiri yonyine twese ni ku gipfunsi tuzahurira ahantu hamwe twitorere nyakuba wacu dukunda cyane tutezeho buri kimwe cyose dutezeho umutekano turekane n'abatwibeshya batubwira byinshi cyane ese wowe nagufite amatsiko yo kumva iki umuyobozi uri kwiyamamariza kuba perezida Habineza Frank ibyo yasubije uyu muturage yasubije agira uti ati yego mufite uburezi gusabana bararira bahorana amaganya bavuga ko bashonje ntabwo bajya ngo bahage bityo rero ninjya ku buyobozi rwose nzajya mbahaza kandi nzabagaburira bahage gisubizo cya perezida rero ubwo birumvikana cyari kimaze gutangwa byasekeje abaturage benshi cyane kumva ko aricyo gishya kizaza bahita bavugani ibyo twakora byose twamaze gutora kare twatuye nyakuba wa chamani wacu nyakuba Paul Kagame birumvikana ku munsi wejo nibwo kwiyamamaza byarangiye gusa icyo nakubwira ni kimwe uwatowe we rwose arahari si ngombwa ko batangaza amajwi nk'uko n'ubundi na nyakubahwa yamaze kubivuga ati kuba bari bateranya abaturage ari benshi cyane ibyo byamaze kumwereka ko yarangije kuba yatorwa amahitamo meza rero gutora nyakuba Paul Kagame ndetse ni na byiza ko twese tuzahurira kuri tariki 15 z'uku kwezi turimo twese tugatora ku gipfunsi umukandida wacu chamani wacu nyakuba Paul Kagame dukunda cyane byose dukesha uyu musaza kuba tujyama tugasinzira n'uyu musaza buri kimwe cyose kiba mu Rwanda n'uyu musaza kuba urubyiruko rwose rusigaye ruhabwa uburere bwiza n'uyu musaza byose rero n'uyu musaza nta kintu wabura kumwibukiraho nka giringa abaturage yubakiye amazu ibyo byose rero ni nabyo bishobora gutuma tumutora kuri ubu ngubu turamwemera n'igisubizo cyacu nk'abanyarwanda we niki umwibukiraho igite
gitekerezo cyawe ndabanyisoma cyane n'icyo wumva kuri abarwanyi ba M23 ese kuri ubutaka barwanira ukuri cyangwa ni ikinyoma ese gushinza u Rwanda gukora n'uyu mutwe wa 23 ibyo byo ubyumvaho iki ese abaturage barimo barapfa kuri buri butaka byo ibyo ngibyo byo ubyumvaho iki ese M23 irwanira ukuri nk'uko nabikubwiye sizi ntwaro yafashe izisubiza igisirikare cya Kongo gusa ni igitekerezo kibibyo wenda niyanabikora Felix Antoine Tshisekedi ubushotranye ashaka gushoza ku gihugu cy'u Rwanda bizamuhira bareka abaturage bijyamire ubundi bwumvikane bukore kuko ibindi byose mu gihe bakicyegura intwaro nago abarwanya ubu mutwe wa 23 bazava kuri ubutaka byo bakora byose nibicare bige reka ngubwire ngo wakoze cyane ngusaba kantu gatoya igitekerezo cyenda bangisoma cyane gatanu gukandi ukora subscribe kuri channel Songa Empire wahisemo neza wamaze gukora subscribe kanukanya